keza turagushimiye kubwa presence yawe hano hantu turahamagara mwuka wera turahamagara presence yawe data mwiza turaguhamagaye kugira ngo uzube hano hantu mu izina rya Yesu Kristo ndakweretse abana bawe bamaze kugera hanga mu izina rya Yesu Kristo ndakwereka kugira ngo mwuka wababeho Mugisha wababeho mu izina rya Yesu Kristo data mwiza turagushize hejuru kano kanya keza labrahanta ka paradosh chantele ko shakata labradish mareka zobradish kantala ko steke paradosh chantekele ko shakata labrahante ke pa mareka zobradish kantala ko steke paradosh chantele ko shakata rekuzamura ijwi ryawe ushima Imana rekuzamura ijwi ryawe uvuge gukomera kw'Imana Imana yakurinze aho wagiye aho wavuye mu izina rya Yesu mareka zobradish kantala ko chanteke paradosh chantekele ko shakata maraka zubrahante kele ko shantaka paradosha lilantoko paradosh chantele ko shakata labrahante kele ko shakata mareka zobradish kantele ko shakata labrahante kele ko shakata marezo brahandele gosteke paradosh chantele ko shakata mareka zobradosh chantele ko shakara dosteke paradosh shakantele ko steke paradosh shakata maraka zibradosh chantele ko shakata labrahandele gosteke pa mareka zobradosh chantele ko shakata data tugushize hejuru kubw'umwuka uri kumwe natwe tugushize hejuru kubw'uburinzi bwawe turagushimiye kubw'umugisha wawe turagushimiye kubwa favor turagushimiye kubwa wisdom turagushimiye kubw'iminsi 16 tumaze data mwiza O rabradish kantele ko shakata labrahante kele ko shakata maraka zobrado chantele ko shakara dostekepa leka brahantele ko shakata labrado shakata turagushimiye ko abanye natwe muri no minsi 16 data mwiza turagushimiye ko abanye natwe uyu munsi wa none mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye ko waturinze mu minsi yatambutse turagushimiye ko waturinze muri no minsi turimo turagushimiye ko uzaturinda ku Mana ijambo rya tubwira ngo uzaturinda amajya n'amaza mu izina rya Yesu Kristo zobrahandele go shakata labrado shakata uturindira mu mihanda itandukanye uturinda mu buryo butandukanye uturindira imiryango data mwiza turaguhaye icyubahiro labrahante kele ko shakata leka zobrahante kele ko shakata raka zobradish kantele ko shakata maraka zobrahandele go shakata mwuka wa data turagushimiye kubwo kutuyobora turagushimiye kubwo kutwigisha turagushimiye kubwo kuducomfortinga turagushimiye kubwo kutwingingira mu izina rya Yesu mareka zobrahande go shakata mareka zubrado chantekele ko shakata leka zobradish kantele ko shakara dostoko parado chantekele ko shakata mareka zobradish kantele ko shakata O karako chantele ko shakata mareka zobrado chantele ko shakata leka zobradish kantele ko shakata labrado shakata mareka zobrahandele gosteke parado shakata leka zobradish kantele ko shakata leka brahante kele ko sharadosto ko parado chanteke pa maraka zobradish kantele ko shakaradoste pa leka zobrado shakata datumwe turagushimiye kubwo kwa tugizewe turagushimiye kwa tugizewe muri Kristo turagushimiye ko gakiza kawe kubundi data mwiza si kubw'imbaraga zacu si kubw'imirimo yacu ahubwo ni kubw'umwuka wa data turagushimiye data mwiza mareza brado chantele ko shakata maraka zobradish kantele ko shakata leka zubrahanta ka parado chantele ko shakata rikara ko chantekele brahantele ko shakata la bradish kantara kosto ko parado chantekele ko shakata leka zibrado chantaka pa mareko jabrado steke parado chantekele ko shakata twari turi mu mwijima twari tubaswe n'ibyaha agakiza ni twari tugakwiriye ariko data mwiza wohereje umwana w'ikinege mareko jadel barusteke parado chanteke pa le karako chantele ko shakata asiga ubwiza yari afite mu ijuru asiga ibyo yari afite byose mu ijuru asiga icyubahiro araza aradupfira araza yambaye ubusa ku bwacu data mwiza turagushimiye Kristo kugurufa dupfiriye turagushimiye Kristo kubwo kutwitangira mareko shabrado steke parado chanteke le ko shakata le karako shantaka parado chantele ko shakata le kazobradish kantala kosteke pa le rantoko parado chantele ko shakata rakazobradish kantele ko shakata mareko jabradish kantele ko shakata le brahante kele ko shantaka pa marelo pradish kantele ko shandele gosteke pa marekazobrado chantele ko shakata rako chante kele ko shakata turagushimiye kubwo kutwitaho marazo brahandele go shakata
shakata likarako shantaka parado shakata le kazobradish kantele ko shakata le kazobrado shantekele ko shakata rako shantekele ko shakata reko shantaka parado shantekele ko shakata le brahante kele ko shakata rakazobrahandele go shakata le karako shantekele ko steke paradosha le ranteke paradosha katele kontakapa li kazubrado shantele ko shakata rako shantekele ko shakata turagushime kwa twambita umwambaro mwiza w'agaciro marako jabladish kantele ko shakata Oh kabrado shantele ko shakata le kazo bradish kantele ko shakata barazo bradish kantele ko shakata mareko shandele brados tekepa reko shanta kale ko shakata marakos teke parado shandele gos tekepa le karako shante kele ko shakata le bradish kantaka paradosh le kabrahandele gos teke parado shakata li karako shanta kapa sukot kwali tubikwiriye marako shante kele ko shakata ni kugubu bwawe data mwiza mareko shantekele ko shakata mareko shakata labrado shakata turagushime data mwiza ko araho tuvanye turagushime ko araho tugejeje data mwiza turagushime ko araho urimo kutugera data mwiza turaguhaye icyubahiro uyu munsi wa none mw'izina ryawe Yesu Kristo mareko shantele ko shakata mareko zatele brado stekepa mareko shantekele ko shakata marako steke parado shantekele ko shakata marako shantekele ko shakata marakazo bradish kantele ko shakata. Father, we thank you, Lord God. Marabradish kantele ko shakata rabrahante kele ko shakata. You have turned all situations around for our own good, Lord God. Rekara ko shantele ko shakata. Lebradish kantele ko shakata. Rako jabradish kantele ko shakata. Turagushime kubw'umugambi wawe mwiza ku buzima bwacu data mwiza. Marabradish kantele ko shakata labrahante kepa. Mareko shantekele ko shakata. Turagushime kutajya udusiga. Turagushime kutazaduhana. Marako shanteke parado shantele ko shakata. Mareko shabradush kantele ko shakata. Turagushimiye kuri uwo kwizerwa lebrahante kele ko shakata. Mareko shakatele ko shakata. Igihe tubuze ibyiringiro marako zibrado shante kele ko shakata niwo dusubiza mw'intege. Igihe ducitse intege ni wowe mbaraga zacu Kristo lebrahante kele ko shakata labrado shante kele ko shakata marekazo brado shantele ko shakata. Father, you deserve all the glory, you deserve all the honor, Lord God. Reko zabrado shantele ko shakata ya O rabrado shantele ko shakata. Shirwa hejuru igitare cy'amahanga, shirwa hejuru kudukunda papa, shirwa hejuru kubw'ineza yawe data mwiza. Turaguhaye icyubahiro uyu munsi wa none mw'izina ryawe Yesu Kristo turakoze. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Shalom shalom ku bantu muri kumwe natwe kuri live, turabakiriye mugubwe neza. Dutangiye dutinzeho ariko nago hari ibitari byagenze neza muri technique, muratwihanganira ariko twizere ko tugiye kumarana dufatanye igihe cyiza. First of all ndashimira umubyeyi wanjye kubw'iyo opportunity, ndamushimira cyane kubwaho tugeranye urugendo rukomeye cyane. Hari ibitari gushoboka, hari ibitari gukunda, hari ibitari kuvumbuka muri njyewe iyo ntaza guhura nawe. So ndamushimira cyane kandi nciye bugufi kubw'amavuta ye. Ndashimye cyane. Ni ibintu bikomeye cyane by'agaciro kugira umubyeyi ukugayidinga mu by'agakiza. Sometimes akatugayidinga mu mihamagaro yacu, akatugayidinga no mu by'isi mu buzima busanzwe. Ni iby'agaciro papa, turagukunda cyane kandi turakubashye. Imana iguha umugisha kandi ikwagure mu byo ukora byose. So ndabakiriye abantu muri studio. Imana ibaha umugisha namwe kuba mwateye namwe mukaza hano. Imana ni iby'agaciro cyane kubabona hano. Namwe muri kurikiranye live turabakiriye cyane. Imana ibaha umugisha aho mukurikiranye muri hose. Ndizera ko uyu mwanya tugiye kumara iminota dusigaje dusenga itagiye kudupfira ubusa. Hallelujah. Abantu muri studio ndabasabye muze kumfasha. Hallelujah. Amen. Amen. So tumaze iminsi 16 mu masengesho. Hari byinshi twigiyemo, twize impamvu zo gusenga. Zimwe mu mpamvu zo gusenga uyu munsi dutera gusenga nuko papa yaratubwiye ngo gusenga it is a platform of spiritual welfare.
usibye n'ibyo gusa, gusenga harimo imbaraga, gusenga bidusubiza imbaraga. Igihe ucitse intege urasenga. Haleluya. Ni ukuvuga ngo mu buzima butarimo amasengesho si ubuzima bw'umukristo. Haleluya. Ubuzima bw'umukristo hagomba kuba harimo amasengesho, na Kristo tubibona ko yasenze. Haleluya. Hari igihe Kristo yacitse intege, ibaze Kristo n'Imana yambaye umubiri kugira ngo aze kuducungura. Haleluya. Ariko yageze ahantu nawe acika intege, aragenda abwira Imana ati, Imana nimba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko ntibibe uko nshaka, ahubwo bibe uko ushaka. Haleluya. Ni ukuvuga ngo hari ibiguciye intege, hari ibiduca intege mu buzima busanzwe, hari ibiduca intege muri runo rugendo turimo mu gakiza, ariko takira Imana, bwira Imana ati, Imana ni wowe wenyine wadutabara, ati kandi ntibibe uko dushaka. Haleluya. Ahubwo bibe uko wowe ushaka. Haleluya. Amen. Ni ukuvuga ngo twebwe mu bushake bwacu, amen, twebwe mu bushake bwacu ntacyo tubasha kugeraho. Haleluya. Spirit of the living God, I call upon you. Help me to preach this evening in the name of Jesus. Marabrahante keleko shakata. Lebrado shante keleko shakata. Oh, thank you, Holy Spirit. Marabradish kanteleko shakata. Amen. Emo ndababwira ngo twebwe mu kugiti cyacu nta kintu tubasha kugeraho tutari kumwe n'Imana. Amen. Kuno mugoroba nje kubabwira tugiye gusenga, ariko ndagira ngo banze babwire bino bintu. Ngiye kubabwira ni story ishingiye ku nkuru ya Yobu. Haleluya. Twese Yobu turamuzi. Amen. Yobu ni umuntu wagendanye n'Imana, ni umuntu wubahaga Imana, ni umuntu wubahishega Imana. Haleluya. Ariko Imana ibibona ko imwubahisha, ariko anyuma aza kugera ahantu Satani aramusaba. Haleluya. Ni ukuvuga ngo buri level ugeraho ushayininga n'Imana, Satani ababibona. Haleluya. Buri level ugeraho ushayininze n'Imana, Satani abibona. Yobu yari yarashayininze n'Imana cyane, ari umuntu washayininze n'Imana cyane, ari umwizerwa imbere y'Imana. Satani arabibona. Haleluya. Satani igihe arimo kugendagenda avugana n'Imana, Imana yamubwiye ati, wabonye umukiranutsi wanjye. Haleluya. Yarashayininze kugeza aho Imana yemeza Satani kumubwira ati, wabonye umukiranutsi wanjye, kugira ngo yumve ko koko nawe wabyemeza. Amen. So Satani arongera amubwira ati, yabuzwa n'iki? Haleluya. Yabuzwa n'iki ko wamuhaye byose? Amen. So impamvu Satani yamureze ibyo ngibyo, yabonaga kwebwe gushayininga n'Imana tukagira byose, ntago Satani abyishimira. Ni ukuvuga ngo ibanga riri mu gushayininga ni mu Mana, ibanga biri mu gukurikira Imana, ubona byose, ariko Satani ntago ababyishimiye. Satani rero ziri mu mpamvu zituma abona ko bidakwiriye, abona ko ari byo bituma ushima Imana. Haleluya. Ari byo bituma ushayininga ku Mana. Haleluya. Ari byo bituma uguma ku Mana. Ariko naje kubabwira kuri no mugoroba, ntago ibyo dutunze, ntago ibyo dufite ari byo bituma dushayininga cyangwa se tuguma mu Mana. Haleluya. Ntago ibyo tubonera mu Mana, ntago imigisha y'Imana dufite, ibyo ngibyo ntago ari byo bituma, ntago ibyo byagakwiye gutuma dushayininga ku Mana cyangwa se tuguma gusenga Imana. Haleluya. Tugomba kuba bizerwa ndetse n'Imana niyo nta kintu twaba dufite. Haleluya. Yobu rero Satani amaze kumurega avuga ati, afite byose, afite abana, afite inka aratunze, afite umugore mwiza, Yobu nta kintu yarabuze muri make. Haleluya. Imana yamubwira ati, kuko yari yaramwizeye, kuko Yobu hari ahantu yarageze spiritually, yari afite maturity, yamubwira ati, ibyo byose afite kugira ngo nkwereke ko atari ibyo bituma agumana nanjye, genda ubimwake. Haleluya. Genda ubimwake, ariko icyo udakoraho n'ubugingo bwa sorry. Haleluya. Muri make hano harimo akantu k'ibanga. Amen. Ushobora kuba ufite ibintu byose, ariko ibyo bintu ufite ntabwo ari byo bimataringa, ntabwo ari byo by'agaciro. Haleluya. Ikintu cy'agaciro ku Mana ni ubugingo bwawe. Haleluya. Niyo mpamvu Kristo yaje gucungura ubugingo bwacu. Amen. Hari imigisha tubonera muri Kristo, hari ibyo tubonera muri Kristo, hari ugutunga tubonera muri Kristo, ariko si ibyo by'agaciro. Amen. Ikintu cy'agaciro ku Mana ni ubugingo bwacu. Amen. Kuko ubugingo bwacu, it means God. Haleluya. Ubugingo bwacu busobanuye Imana. Amen. Mu itangiriro tubona Imana iri mu muntu,
irangije imuhumekeramo umwuka w'ubugingo. Haleluya. Imuhumekeramo umwuka, niko kubaho k'umuntu. Amen. Ikintu cy'agaciro kuri wowe wa mukristo we, ikintu cy'agaciro wowe mukristo muvandimwe, ntago ari ibyo utunze, ntago ari imigisha uzabonera ku Mana, ntago ari ibyo uzatunga. Haleluya. Ibyo byo watunga niyo byagenda, ariko ubugingo bwawe nibwo bumataringa ku Mana. Haleluya. Ubugingo bwacu ni cyo cy'agaciro ku Mana. Satani aragenda amwambura byose. Amen. Satani aragenda amwambura byose, ariko asigara ahumeka. Haleluya. Haleluya. Ndagira ngo muri studio badushireho, muri sound, muri technique badushireho Yobu 38 rimwe kugeza kuri 2. Yobu 38. Haleluya. So ikintu cy'agaciro ufite si amafaranga ufite cyangwa se ubutunzi ufite, ni ubugingo bwawe. Haleluya. Imana irinda ubugingo bwacu. Amen. Ntago irinda ibyo dufite. Haleluya. Yobu yageze ahantu yumva bimucanze, yumva ibintu byose byanze, abana bamaze kumushiraho, amatungo amaze kumushiraho, iby'agaciro byose bamaze kumushiraho, inshuti zaramuvuyeho, agera ahantu atangiye, haleluya, agera ahantu atangiye kubura n'umutima we, agera ahantu atangiye kuba confused. Haleluya. Nukuba ibyo ucamo, ibyo urwana nabyo sometimes bishobora kubutuma uba confused, ugaconfusinga imbaraga z'Imana mu buzima bwawe. Haleluya. Dore icyo muri Yobu havuga, haranditse ngo Yobu 38 umurongo wa mbere, ngo nuko Uwiteka asubiriza Yobu muri serwakira ati 2. Haleluya. Uwo ninde wangiza inama n'amagambo atarimo ubwenge. Amen. Amen. Nukuvuga ngo iyo utangiye kuba confused, iyo utangiye guconfusing imbaraga z'Imana kubera ibibazo unyuramo, wibwira ko ari byo by'agaciro, uba uvuga ibintu bitarimo ubwenge. Haleluya. Haleluya. Nyamara muri situation urimo wakabaye uvuga ibintu birimo ubwenge. Amen. Haleluya. Satani niho hana dutegera. Amen. Satani iteka ryose adutegera ahantu twebwe dutangiye gushaka kwirwanirira. Haleluya. Haleluya. Satani abategereje iteka ryose, niryari ari bucike intege ribone ko byose birangiye, niryari ari bwumva ko nta kintu asigaje mu buzima, agatangira kwirwanirira. Ni ukuvuga ngo imbaraga za Satani ntago ziri mu bibazo ducamo. Imbaraga za Satani zirimo igihe tuvanye amaso yacu kuri Kristo, tuvanye amaso yacu ku muremyi wacu, tuvanye amaso yacu aho ubutabazi buva. Haleluya. Tugatangira kwirwanira, kuko arabizi ko twebwe ubwacu ntacyo twakwishoboza. Haleluya. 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 So nukuvuga ngo Satani we imbaraga ziwe nitwe dushobora kumutiza umurindi. Amen. Mu buryo tumutiza umurindi ni igihe dutangiye gushidikanya ku mbaraga z'Imana, dutangiye kuvuga amagambo atari mu ubwenge nk'uko muri Yobu handitse. Haleluya. Yobu yatangiye kubaza Imana ati, se wa Mana we wampoye iki, byagenze gute? Haleluya. Imana iramanukira amubwira ati, uwo ninde wangiza inama? Haleluya. Noneho kenyera kigabo, kuko ngiye kukubaza nawe unsubize. Subira inyuma gatoya kuri 2. Haleluya. Haleluya. Nukuvuga ngo iyo urimo kuvuga amagambo atarimo kugaragaza gukomera kw'Imana, haleluya, uba urimo kuvuga amagambo atari mu ubwenge. Amen. Kuko Yobu yatayinze, ko Yobu yumvishe byose birangiye, atangira kubaza Imana ahantu, atangira kubaza gukomera kw'Imana ahantu kuri. Amen. Aratangira Imana iramureba aramubwira ati, ninde uwo nguwo wangiza inama? Uwo ninde wangiza inama n'amagambo atari mu ubwenge? Haleluya. Ndagira ngo ubwenge ngo situation urimo ntitume uvuga amagambo atari mu ubwenge. Haleluya. Situation irimo ahubwo niyo yakagombye gutuma uko kugaragara kw'Imana kuboneka. Haleluya. Murabyibuka Yesu hari umuntu yagiye gukiza, agiye kumukiza, aravuga ngo, baramubaza ngo ese ngo ni kubw'ibyaha by'ababyeyi biwe, cyangwa se hari icyo yacumuye kituma aba uko ameze? Yesu arababwira ngo hoya, ahubwo ngo ni ukugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare muri we. Haleluya. Nuvuga ngo muri situation turimo, mu burwayi bwacu, mu byo turimo ducamo byose, ntabwo ari ibyo kutwica, ahubwo ni ukugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragare. Haleluya. Haleluya. So ndagira ngo bongere baduhe muri Yobu 41, wumve noneho Yobu yageze ahantu Imana iramubaza ati, reba waba uzi ahantu inkike zifashe, like pillars zifashe inosi, ahantu inosi ishinze waba uhazi? Yobu arahabura. Nawe koko wahabura. Amen. Amen. Ushobora kwibaza ati, ese nubwo ndi muri ino situation naremwe gute, navutse gute? Ntabwo ushobora kumenya ukuntu wageze kuri inosi. Haleluya.
ushobora kubona ibyo unyuramo, ushobora kubona ibyo waciyemo, ariko you don't know how. Ntabwo uzi uko waje. Haleluya. Ntabwo uzi icyakuzanye. Amen. Haleluya. Okay, Yobu 41. Amen. Umva ibyiringiro byo kuyifata ntibyabaho. Mbese umuntu ntiyazira nuko ayirebye gusa. Haleluya. Nukuvuga ngo Imana yacu irahambaye ku buryo it is not, you cannot catch God. Haleluya. Ntabwo ushobora gufata Imana, irarenze cyane ku buryo udashobora kuyifata. Haleluya. Ndetse no kuyireba gusa ushobora kubizira. Amen. Iyo utangiye gushidikanya kw'Imana no kuyireba ntuba ukibasha kuyibona. Haleluya. Ibyo byonyine ushobora kubizira. Reka tujye kuri Yobu 42, uze kureba ukuntu Yobu noneho amaze gusalendinga, amaze kuvuga ati ibi sinabyishoboza, amaze gutsindwa n'Imana, amaze kumva ko kuquestioning Imana n'ahantu byamugeza. Haleluya. Haleluya. Wumve icyo Yobu yavuze. Haleluya. Maze Yobu asubiza Uwiteka ati, komeza, nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Haleluya. Haleluya. Nta kintu kijya kibasha kurogoya imigambi y'Imana. Haleluya. Yobu yaje kukwibuka, yaje gusobanukirwa, asobanukirwa ko ibyo yari afite byose ari Imana yabimuhaye. Haleluya. Yigeze kubivuga aravuga ngo ibyo mfite byose ni wabimpaye, ntacyo nazanye muri ino si, nta nicyo nzasubira nayo, ni wowe ubimpaye kandi ni nawe ubyisubije. Haleluya. Arongera reka guquestioning Imana, arongera avuga ati menye yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Haleluya. Uti uwo ninde uhisha inama kandi atazi ubwenge? Yobu ati nicyo cyatumye mvuga icyo ntazi. Haleluya. Ni ibintu byandenze bitangaje mbivuga ntabizi. Haleluya. Nukuvuga ngo Yobu yageze ahantu ibintu biramutangaza, aba amazed, aba surprised n'ibintu yavugaga nawe ubwe ntabwo yarazi ibyo yavugaga. Amen. Sometimes the devil want to confuse you. Satani shall confusinga. Ubure focus. Haleluya. Yobu mbere yatangiye afite focus, umugore wamuvaho amusaba gutuka Imana ntibyakunda. Haleluya. Ariko aza kubura focus, atangira kuba confused, avuga ibintu nawe ubwe atazi. Amen. Ariko aza gusobanukirwa ko nta kibasha kurogoya imigambi y'Imana. Haleluya. Situation urimo uyu munsi umenye ko nta kibasha kurogoya imigambi y'Imana. Haleluya. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe, it is to prosper you, not to harm you. Haleluya. Nago umugambi w'Imana ntago ari uwo kutugirira nabi. Umugambi w'Imana ni uwo kuduprospering. Haleluya. It is for our prosperity. Haleluya. Komeza. Noneho umva ndakwinginze ngiye kuvuga. Haleluya. Noneho ubu ngubu Yobu nibwo yaragiye kuvuga. Amen. Ubu Yobu nibwo yaragiye kuvuga. Mbere hose yavugaga ubusa, yumvishe ko yavugaga ibyo atazi nawe. Amen. Kubera kuba confused n'ibibazo, kubera kuba confused n'ibyo yacagamo. Haleluya. Ubu none aravuga ati none ubu ngubu ngiye kuvuga. Haleluya. Ngiye kukubaza maze nawe unsubize. Amen. Komeza. Ibyawe nari narabyumvishije amatwi, ariko noneho amaso yanjye arakureba. Haleluya. Haleluya. Reka situation urimo uyu munsi ubonemo Imana mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Yobu yari yarumvishije Imana, ndakubonye kubera iki? Situation can show you God. Haleluya. Don't be angry because of that situation. Haleluya. Wowe vuga ati ino situation ushobora kuyiboneramo Imana. Amen. Haleluya. Ati ibyawe nari narabyumvishije amatwi, ariko none amaso yanjye arakureba. Ntabwo yigeze aba blinded n'ibibazo yari afite. Amen. Ibibazo bishobora kukugira blind ntubone Imana, ntubone kuri kumwe n'Imana. Haleluya. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ati his name is Emmanuel, God is with us. Haleluya. Imana ihorana natwe, ihora iri kumwe natwe. Amen. Iyo tutabasha kuyibona ntabwo bivuze ko Imana itari kumwe natwe. Hallelujah. If you cannot feel God, it doesn't mean you're not with God. Hallelujah. God is with you wherever and whatever you are doing. Hallelujah. Hallelujah. Yobu ageze mu bibazo, ageze aho bikomeye, ara questioning Imana. Imana yamubwira ati wowe ntacyo uzi, icecekere. Hallelujah. Agera haravuga ati ibyo navugaga byose ni ubusa, none ngiye kukuvuga. Hallelujah. Nari narakumvishije amatwi, ariko ubu ngubu ndakubonye. Amen. It means sometimes ntago tubonera Imana igihe twishimye, ntago tubona Imana igihe turimo turayumva. Hallelujah. Sometimes tubona Imana muri problems, tubona Imana muri situations ziri tough. Hallelujah. Igihari niki? Igihari nuko
just keep on waiting. Hallelujah, hallelujah. Imana ntabwo izaduhana kandi nta nubwo izatureka. Amen. Hallelujah. Ntizaduhana kandi nta nubwo izatureka. We gusa guma wizera Imana, guma utegereza Imana. Amen, amen. Mu gihe uri muri situation, what should you do? Ndeka nihute kugira ngo nsoze. What should you do when you are in situation that is very hard? Nago aribyo, nago tuzahora muri situation nziza muri runo rugendo. Amen. Papa ajya tubwira ngo Yesu ni irembo, ntago ari destination. Ejo yarabitubwiye. Hallelujah. Yesu iyo winjiye muri Kristo uba winjiye, hari blessings ziza, ibyawe byakira biba birangiye, ariko it doesn't mean ko wageze kuri ya destination aho urimo kujya. Amen. Ni ukuvuga ngo hari urugendo rugutegereje, hari urugendo ugomba gukorana n'Imana. Amen. Sinzi nimba hari umuntu umaze kubona abantu benshi batarakira agakiza, bari babaho ubuzima bwiza, bari bishimye, bafite inshuti, bagendana n'abantu, binjoyinga life, bafite ibintu byose. Amen. Ariko bagera mu gakiza ibintu bikatangira guhinduka. It means hari situation nziza uri umukristo kugira ngo ubashe kuba mature. Amen. What you need to do, it is just to wait on God. Nababwiye ngo Satani abagutegereje igihe utangiye kwirwanirira. Amen. Igihe utangiye kwirwanirira niho Satani agutegeye kugira ngo akuneshe, kuko we ntago basha kunesha Satani. Amen. Ariko twige ikintu tugomba gukora tugeze muri situation, let's keep our eyes on God. Hallelujah. Dukomeze dutumbire amaso yacu Imana, dutegereze imbaraga z'Imana, dutegereze gukomera kw'Imana, dutegereze ubushake bw'Imana. Amen. Na Kristo yaravuze ati ntibibe uko nshaka. Iyo situation ntago igomba guhinduka uko ubishaka until you wait on God. Amen. Reba iyo utegereje Imana kugira ngo ikurwanirire, look what happens. It gives you double. Amen. Yobu yabuze byose, abura abana, abura byose, ariko Yobu aza kurangira amaze kuvuga Imana. Niho twasomaga ahangaha ati nari narakumvishe, ariko ubu ngubu none ndakubonye n'amaso yanjye. Amen. Amaze kuvuga Imana, amaze kuvuga iby'Imana, amaze kubona gukomera kw'Imana, amaze kugarura ibyiringiro bye ku Mana. Hallelujah. Imana iragutegereje kugira ngo ugarure ibyiringiro byawe kuri yo, ibone gukora umurimo wayo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Sometimes ugomba no gutekereza ko nta muntu wakomeye atanyuze mu bintu bikomeye. Niki cyagukomeza utanyuze mu bintu bikomeye? Hallelujah. Ahantu hakomeye uzagera hazaba determined n'ibintu bikomeye waciyemo. Hallelujah, hallelujah. Ibintu bikomeye ucamo bidetermining aho urimo kujya. Hallelujah. Iyo utegereje Imana akaba ari ikurwanirira, Imana iguha double. Hallelujah. Tubona Imana idaboringa imigisha, ibone idaboringa ibintu bya imigisha, igarurira ibyo Yobu yari atakaje byose, irabidabolinga mu gihe gitoya, just kuko yabaye confused, ariko agenda agarura ibyiringiro bye, abigarura ku Mana, afocusinga ku Mana, avuga ati Mana menye ko nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Hallelujah. No Imana ntago Imana igeze imugarurira abana ngo imuhe ngo ahita agenda atabonye abuzukuru be. Amen. Imana yamuhaye kurama. Amen. Imana yahaye Yobu kurama, arongera arabyara, arongera agira urubyaro, abona si ibyo gusa, ararama kugira ngo abone urubyaro rw'urubyaro rwe. Hallelujah. Iyo turetse Imana ikaturwanirira, hari burdens twebwe twikuraho, hari stress twebwe twivanaho. Stress murabizi ko zishajisha abantu. Hari stress twebwe twivanaho tukabona kurama. Hallelujah. Just kubera ko twaretse Imana akaba ari yiturwanirira. Amen. Just keep on waiting on God. Hallelujah. So ikibazo rero si ikintu kirenze, si ukuntu kivamo. Amen. Ikintu kirenze si victory, si success ugira uvuye muri situation. Ikintu kirenze ni ukuntu witwara muri situation. Amen. Uburyo witwara muri situation bishobora gutuma utinda muri situation. Uburyo witwara mu kibazo bishobora gutuma utinda mu kibazo. Amen. Ntabwo ari wewe wikura mu kibazo. Amen. Hallelujah. Reka bame muri Matayo 11:28. Amen. Uburyo witwara muri situation, wowe ntago, no matter what the success you have in situation. Amen. Situation uburyo yivamo ntago icyo kimataringa. Amen. Ushobora kuva muri situation ariko ntibirame. What matters, it is how long with that success. Amen. That's how long bizagaragaza ninde wishingikirijeho. Amen. Ninde wakurwanirira, ninde wakuvanye muri cya kibazo. Amen. Muri Matayo 11:28 handitse ngo
mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Amen. Haleluya, haleluya. Twebwe abarushye n'abaremerewe, hari ibikuruhije uyu munsi wa none, hari ibikugoye, hari ibikuremereye. Ndagira ngo uyu munsi wa none wongere ukure amaso kuri ibyo ngibyo, wongere ushyire amaso yawe ku Mana. Haleluya, kuko yadusezeranyije ko izaturuhura. Amen. Niyo yonyine ibasha kuturuhura. Komeza kuri 20 kugeza kuri 30. Amen. Mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Haleluya, haleluya. Twemere kwigira kuri Kristo. Amen. Twemere kwegurira ubuzima bwacu Kristo. Amen. Haleluya. Ongera usubire inyuma gatoya. Amen. Twemere kwiyegurira Kristo, twemere kumwigiraho. Amen. Igihe cyonyine dushobora gutsindwa muri situation ni igihe tutabashije gutegereza Imana. Haleluya. Ni igihe tutabashije gutegereza. Haleluya. Mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho kuko ndi umugwaneza. Dore ikintu cyabaye kuri Kristo. Amen. Nubwo yacaga mu bintu bikomeye, nubwo yaterwaga amabuye, nubwo yendaga gupfa, ntago yigeze arekeraho kuvuga ubutumwa bwiza. Amen. Haleluya. Ku uyu munsi wa none hari abantu bagera mu bibazo, hari abantu bagera ahantu bikomeye, bagera ahantu bumva Imana batari kumwe nayo, bakava mu gakiza, bakava mu murimo w'Imana. Amen. Haleluya. Uyu munsi ibibazo urimo ntibigukure ku Mana, ntibigukure mu murimo w'Imana. Komeza usavinge, emera kwigira kuri Kristo. Haleluya. Ndavuga ati kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Haleluya. Ni ukuvuga ngo if you keep on waiting on God, tubona uburuhukiro mu mitima yacu. Amen. Nuko ikihutirwa si uko tuva muri situation, ikihutirwa nuko tubona uburuhukiro mu mitima yacu, kuko n'ubundi imitima ni iremerewe. Amen. Ikihutirwa nuko tubona uburuhukiro mu mitima yacu. Amen. Dore icyo ikintu kiba iyo dutegereje Imana. Haleluya. When we wait on God, we get to learn by the Holy Spirit. Hallelujah. Igihe utegereje Imana, umwuka wera barimo kukwigisha, barimo gukoramo umurimo. Hallelujah. Hallelujah. Nanone kandi, the more you wait, the more stronger you become. Hallelujah. Uko ukomeza gutegereza muri situation, niko ukomeza gukomera. Hallelujah. Nukuvuga ngo nuva muri situation wirukanka, hari ugukomera utazagira. Nukomeza gutegereza ku Mana mu gihe kinini, niko uzarushaho gukomera. Ukomeza gutegereza Imana, niko urushaho gukomera. Haleluya. No matter what the situation you are in, uko utegereje Imana, niko uzarushaho gukomera. Haleluya. Haleluya. Wirambirwa. Haleluya. Wirambirwa gutegereza Imana. Uburuhukiro bw'umutima, uburuhukiro bwawe buri mu Mana gusa. Haleluya. Success, it is not enough only, and it doesn't matter. What matters is how long that success will be. Hallelujah. Ikintu kimatalinga si success wagize. Ikintu kimatalinga suko overcoming that situation. Ikintu kimatalinga, it is how long. So the more you wait on God, the more stronger you become. So that strength you get from that wait, niyo iguha gusustaininga ya success yawe. Hallelujah. Niyo isustaininga, niyo ituma success yawe iba igira igiye kinini. Hallelujah. Hallelujah. Urugero murabona ukuntu diamonds, amabuye y'agaciro. Amen. Amabuye y'agaciro kugira ngo avemo amabuye y'agaciro yanga tubona avemo diamond yingi tubona ifite agaciro namwe muzi karenze. Hallelujah. Nuko ica mu muriro. Amen. Uko itinda mu muriro niko ishining. Hallelujah. Uko diamond itinda mu muriro niko ishining. Amen. Hano hari akantu karica so challenging. Amen. It comes by waiting. The more the diamond takes in the fire, the more time diamond takes in fire, the more it shines. Hallelujah. With waiting in the situation, with more our victory will shine. Hallelujah. Igihe uzamara utegereje muri iyo situation, niko victory yawe izashining. Amen. Niko ubutsinzi bwawe buzagera ahantu hose, nibwo intsinzi yawe izagaragara. Amen. Hari igihe ujya mu kibazo ukakivamo n'umuntu umenye ko wakigiyemo. That is not success. That is not victory. Hallelujah. You failed to wait on God.
Amen. Until you wait on God, everybody will know your victory. Your victory will shine. Hallelujah. Gusohoka muri situation sicyo kimataringa, ahubwo ni gute dusohoka muri situation. Hallelujah. Hallelujah. Reka nihute kugira ngo dufate indi minota mike yo gusenga. Ndagira ngo bampe 1 Peter 5:7. Petero wa mbere 5 kugeza kuri 5 mu gice cya 5 murongo wa 7. Hallelujah. Cast all your burdens to God. Hallelujah. Why you keep waiting? Igihe utegereje wikwiganyira. Hallelujah. We questioning imbaraga z'Imana. Cast all your cares. Imitwaro yawe yose yishire ku Mana. Hallelujah. Munyikoreze amaganya yanyu yose kuko muyikoreze amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwebwe. Hallelujah. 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 Tuyikoreza amaganya yacu yose kuko ari twebwe itwitaho. Amen. Twe ntago twabasha kwiyitaho. Nta muntu wabasha kutwitaho. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Imana yonyine niyibasha kutwitaho. I'm telling you right now, no matter what the situation you are in, God only can care about you. God only can care you. Hallelujah. Only God can take you out of that situation. Amen. Hallelujah. Mume Yohana 14:27. Hallelujah. Hallelujah. Hari amahoro dukura mu Mana iyo dutegereje. Hallelujah. Iyo dutegereje Imana, iyo dutegereje muri Kristo tubonamwe amahoro. Amen. Hallelujah. Ushobora gusohoka muri situation but it doesn't mean ko you are out of the situation. Ushobora kuba gusohoka muri situation ariko ntusohokanemo amahoro because you failed to wait. Hallelujah. Mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye. Hallelujah. Icyakora simbaha nkuko abisi batanga. Imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Hallelujah. Hallelujah. Imitima yacu ntikwiye gutinya, ntikwiye no kugira ubwoba kuko dufite amahoro dukura muri Kristo. Hallelujah. Kandi amahoro dukura muri Kristo si nk'ay'abana b'abantu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Dore uko Abaroma 8:37 havuga. We have victory in all things. Hallelujah. Romans 8:37. Hallelujah. Oya ahubwo muri byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze. Hallelujah. Hallelujah. It is not nago ari kubw'imbaraga zacu, nago turushishwaho kunesha, twe tunesha kubw'uwadukunze. Amen. Uwasize byose, uwasize icyubahiro, uwasize wanze kugundira icyubahiro agasiga byose, utarigeze kumenya icyaha. Niko Bible bivuga ngo utarigeze kumenya icyaha yahinduye icyaha ku bwacu kugira ngo twege tuba gukiranuka kw'Imana. Hallelujah. Twe turi gukiranuka kw'Imana. Amen. Ugukiranuka kw'Imana ni kujya kuneshwa. Hallelujah. Gukiranuka kw'Imana ni kujya gutsindwa. Nimba uri ugukiranuka kw'Imana utsindwa gute? Amen. Muri Akorino ba mbere 15:7 ubundi dusenge. Hallelujah. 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 Abakorino ba mbere 15:57. Hallelujah. Hallelujah. Nta kintu dushobora kugeraho tutari mu bushake bw'Imana. Amen. Hallelujah. Ariko Imana ishimwe iduha kunesha kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Hallelujah. Ndagira nkubwire mu nshuti muvandimwe muri Kristo, ntago kunesha ntago ari kubwo warwanye cyane. Amen. Just keep on waiting on God. Ntago kunesha ari ukwawe, kunesha ni ukwa Kristo. Amen. Niwe wanesheje, niwe watsinze urupfu na Satani, niwe uduha kunesha. Amen. Ndagiye gufata no mwanya dusenge. Hallelujah. Tubwire Imana ati Imana, twebwe ubwacu we can fail, but with you Lord God, because we are your largestness, we cannot fail. Your largestness cannot fail. Amen. When you are faithfulness, when you lose faith, He's faithful. Hallelujah. Only God can be faithful in your situation. Only God can take you out of that situation. You need to keep on waiting on God. Hallelujah. Let us pray in this moment. Hallelujah. Reka uyu mwanya dusenge tugati Imana turakwingize, turongeye tumenye neza ko kugutegereza ariho imbaraga zacu ziva, kugutegereza ariho
gutsinda kwacu kuva. Twebwe ntacyo twakwishoboza atari wowe Kristo. Mareko shante keleko shakata. Abantu ba muri studio reka tuzamura amajwi yacu dusenge, nawe ahuri online reka uzamura ijwi ryawe usenge. Mareko shante leko shakata labrado steke parado shante keleko shakata leka zabrado shante leko shakata. Data mwiza, tumenye neza ko kunesha ari uko we mucunguzi, kunesha ni uko we Kristo. Mareko shante leko shakata labrado shante keleko shakata leka zobrado shante leko shakata mareko zabradish kante leko shakata leka zobrado shante leko shakata leka zobradish kante leko shakata. Twakiriye amahoro mu mitima, twakiriye amahoro ava kuri Kristo. Amayo mahoro sinkaya abantu batanga. Leka zobradish kante leko shakata leka rako shante keleko shakata mareko zabradish kante leko shakata. Twanze ubwoba bw'ubuzima mu izina ryawe Yesu Kristo. Leka brahande lego shakata mareko zabrados teke parado shante keleko shakata leka rako shante keleko shakata. O rabradish kantele ko shakata le kabrado shantele ko shakata. Duhagaritse kwibaza kugushobora kwawe, duhagaritse intekerezo mbi zibaza ku mbaraga zawe. Tumenye kuri umunyembaraga, tumenye ko nta kibasha kurogoya imigambi yawe Papa. Tumenye ko imigambi yawe nta kibasha kuyihagarika Data mwiza. Imigambi yawe Data mwiza ni myiza ku mwana w'umuntu, kandi nta kibasha guhagarika iyo migambi yawe Data mwiza. Le brahante kele ko shakata. Lord God, we surrender ourselves to you. Mareko shante kele ko shakata le brado shante kele ko shanta kapa libradish kantele ko shakata le brado steke parado shante kele ko shakata le brahante kele ko shakata. Dear brethren, I don't know what you're passing through. Maleko shakata. Ndakwinginze urekeraho kwirwanirira, ndakwinginze wongere ugarure ibyiringiro byawe kuri Kristo, wongere ugarure kwizera kwawe kuri Kristo. Just keep on waiting on God. Keep waiting on God. Le brahante kele ko shakata librado shantele ko shakata le bradish kantara kosteke pa le ranteke parado shakata le brado shakatele ko shakata le brado shanteke ko shakata le karako shakata. Mwuka wera twemeye kwigishwa nawe muri situation, mwuka wera twemeye gufashwa nawe muri situation. Turaguhamagaye ibyo turimo byose twanze kwirwanirira, turaguhamagaye utwigishe gukomeza uduhe kwihangana, utwigishe gutegereza Imana, utwigishe gutegereza ubushake bw'Imana ku buzima bwacu mu izina ryawe Yesu Kristo. Le brahante kele ko shakata le kanta kaparado shakata le brado shante kele ko shakata li brado shante kele ko shakata li karako shakata. Amaso yacu tuyakuye ku bibazo, amaso yacu tuyakuyeho kubiturwanya, amaso yacu tuyashize kuri wowe, kuko gutabarwa kwacu ni wowe kwavaho mu izina rya Yesu Kristo. O rabradish kantele ko shakata le kabradish kantele ko shakata le brahante kele ko shakata le kabrado shantele ko shakata. Keep on praying, keep on praying, keep on praying. Call upon the Holy Spirit to help you, to fight for you, to teach you. Mareko shanta kapa le kareko shakata. Ni ubasha kugufasha gutegereza Imana, gutegereza ubushake bw'Imana. Ni ubasha kugufasha kugira ngo umenye ubushake bw'Imana buri mu buzima bwawe. Le karako shakata le brahante le ko shakata. Dear brethren, stop fighting on yourself. For you cannot do it on your own. Le brahante kele ko shakata. Ribradish kantele ko shakata mareko shantegeba lebrado shante kele ko shakata rikare ko shakata. That fight is not yours, that battle is not yours. Le karako shakata likare ko shakata mareka brahinta kapa mareko shante kele ko shakata libradish kantele ko shakata le karako shante kepa rikare ko shakata. It is not yours because you cannot win it, you cannot have victory in it. Li kareko shakata librahante kele ko shakata mareko shakata libradish kata. Data mwiza turasaba kugira ngo weze imbaraga yawe mu izina rya Yesu Kristo, weze imbaraga yawe mu buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Mareko shante kele ko shakata librahante kele ko shakata reko shanta kaparadosha librahante kele ko shakata
Just keep on praying. Mareko shakata. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo tuyikoreze amaganya yacu yose kuko ari ibasha kwitaho, kuko ari iduha amahoro mu mutima, kuko ari ibasha kudutsindishiriza. Mareko shantekele koshakata. Mareko zabradish kantele koshakata. Ntabwo idutsindishiriza ko twera, ntabwo idutsindishiriza kubera ko dukora ibyiza, ahubwo idutsindishiriza kwidukunda. Mareko jadebo sekepa libradish kantana koshakata. Mareko shantakapa libra handele goshakata le karako shakata. Mareko shakatele brahandeba libra do shakata le karako shakata. Mareko shakata. Mareko shantekepa li kareko shantakapa. Oh Jesus, librahandele go shakata, le karabrado shakate, li kabrahandele go shakata, mareko shakata, librahante kele ko shanta kapa, mareko shante kele ko shakata, librado shante kele ko shakata, le karako shakata, mareko jabradish kantele ko shakata, mareko jabrahandele go stekepa, mareko shakata, le karako shante kepa, le kabrado shante kele ko shakata. Oh, kareko shanta kapa, rikaleko shante kepa, mareko shakata. Ima satanu mwanya wo kugira ngo kurwanye, ima satanu mwanya wo kugira ngo gutneshe. Mareko shakata. Let God come and fight for you. That battle is not yours. Likarako shakata, mareko shakata, likabrahandele go shakata, librado shante keleko shakata, le kabrahandele go shakata, le karako shakata, mareko shanta kapa, le brado shante keleko shakata. Le karako shakata, le brado shantele ko shakata, le kabrahante kepa, le brado teke parado shanta kapa, le karako shakata, le brado shante kele ko shakata. We are more than conqueror. That's what the Bible says. That we are more than conqueror. Le kareko shakata, mareko shakata, mare kabrahande le go shakata, le brado shakata, mareko shanta kapa. We are of God. Don't forget that you are for God. Mareko shakata. Mareka brahandele go shakata, mareko shakata, le kabrado shakata. Reka wemerera Imana igukore mu murimo, reka wemerera Imana igukuze, reka wemerera Imana ikugeza ishaka kugera. Le kabrahante kepa, li karako shakata, le bradish kantele ko shakata, mareko shabrado tekepa, mareko zabrado shanta kapa. Oh, rabradish kantele ko shakata. Le karako shakata, mareko shakata, marabradish kantele ko shakata, marako jandele gostekepa, marako zabrado shantakapa, maleko shakata, mareka bradish kantele ko shakata, mareko shakata. Don't fail to submit on God's will. Maleko shakata. Winanirwa guca bugufi ku mugambi w'Imana. Maleko shakata. Niza hirimo kugutwara, niza hirimo aho urimo kujya. Maleko jabrahande lego shakata, le brado shakata, le karako shanta kapa, le karabrahande lego shakata, mareko shakata, maleko bradish kateleko shakata, mareko shakata. Submit to the will of God. Le kareko shanta kapa, mareko shakata. That's where your victory is. Just wait on God. That's where your victory is. Mareko jabrahande lego shakata, malebrahante keleko shakata, lilantoko paradosha, libradish kanteleko shakata. Oh, bradish kanteleko shakata, mareko jabrahande lego stekepa. Oh, brado shantala ko shakata, le rosteke parado shanta kapa, maleko jabradish kantele ko shakata, marako jabradish kantele ko shakata, marako shakata. Data mwiza tumenye ko ntakibasha kurogoya imigambi yawe, likara ko shakata. Turagushire kubw'umugambi wawe kuri twebwe, maleko jabrahande lego shakata. Oh, thank you, Jesus. We give you all the glory, Lord God. Malabrado shante kele ko shakata, la ko jabradish kantele ko shakata. Thank you, Father God. Maleko shakata. We thank you for your will, Lord God. Oh, kabradish kantele ko shakata, labrahante kepa, maleko jabradish kantele ko shakata. Don't be scared of that situation. Don't be scared of anything. Labrahante kele ko shakata.
Oh, Rabradish Kantele Koshakata. Ijambo ry'Imana tuya ntago twaho umwuka w'ubwoba ahubwo twaho umwuka w'imbaraga n'urukundo. Lebradish Kantele Koshakata. Librado Shakata. Umwuka w'imbaraga uri kuri twebwe. Umwuka w'imbaraga niwe twahawe. Le Cabrado Shakata. You are more than conqueror. We are more than conqueror. In the name of Jesus. Male Koshakata. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo tugize imitwe ntago yatugize imirizo. Le Karakoshakata. Tuzaba bimbere ni tuzaba binyuma. Le Karakoshakata. You can flourish in that situation. You can come out of that situation with shining glory. Male Koshakata. Le Kabrahandelego Shakata. The Bible says that we move from glory to glory. Le Karakoshakata. Don't be blinded by that situation. Le Karakoshantekepa. Don't let that situation blind you. Maleko shakata, likareko shakata, barekontale shakata, lebradish kantele shakata. Be watchful. Be watchful. Be able to see that God is powerful than that situation. Le karako shakata, lebradish kantele shakata. There is no tough situation. There is no hard situation that he cannot handle. Li karako shakata. He can handle all of that situation. In the name of Jesus. His name is Yahweh. Just keep on waiting. Keep waiting on God. Keep on calling his name. Likarako shakata. Likareko shakata. Librahandelego shakata. Likalako shakata. Nimbaru uburwayi ufite. Lekarako shakata. Ijambo ry'Imana tubwira ngo mu mibyimba ye niho dukirira indwara. Lekarako shakata. Lekaleko shantekepa. Librado shakata. Just let the devil know that you are healed in the name of Jesus. He just wants to know that. Lekarako shakata. The Bible says that just resist and resist the evil and he shall free. Maleko shakata. He just needs to know that you are healed in the name of Jesus. Le karako shakata. He just need to know. He needs to know that in his wound you are just free. You are healed in the name of Jesus. Le karako shakata. Li karako shakata. Le brahante keleko shakata. Li karako shakata. Sickness is not my story. In the name of Jesus. Le karako shakata. Niba waruchi sineje. Just say that I'm not weak, that I can never be weak. That you cannot be weaker. Because you can do all things. Because Jesus is your strength. He is the one who strengthens you. Maleko jabrahante kepa. Libra do shanta kapa. Le roshante keleko shakata. He is the one who is able to get you out of that situation. He is the one who is able to strengthen you in that situation you are in your sickness. He is the one to heal you, and he is also able to strengthen you. Maleko shakata. Le roshakata kapa. Just let the devil know that you cannot be weak in the name of Jesus. Just let him know. Maleko shakata. Librado shakata. Just let people know that there is no other help you need except help from God. Likarako shakata. Oh, rabrado shante keleko shakata. Mareka jabrahande legostekepa. Le lanteke parado shakata. Le cabrado shakata. Maleko shakata. Mareko shakata. Le brado shakata. Oh, la brado shakata. Le karako shakata le brahante kepa. Oh, thank you, Lord God. Oh, karabrahante keleko shakata. Oh, glory be to your holy name, Lord God. Glorify your holy name. Thank you, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, halebrado shante keleko shakata labrahande lego shakata. Thank you, Jesus. Father, we give you all the glory. We worship you, Lord God. For you are more than able. La cabrado shakata. Iby'Imana ibasha gukora ku buzima bwacu biruta cyane ibyo twibwira n'ibyo dutekereza. Ntutekereze ko ibyo urimo gutekereza n'ibyo Imana ibasha gukora byonyine. Haleluya. Ibasha gukora ibiruta cyane ibyo utekereza. Ibasha gukora ibirenze ibyo wibwira. Haleluya. Ibyo wayisaba, he can do more than that. Le cabrahante keleko shakata. Le cabrahante keleko shakata. Just keep waiting on God. Just keep waiting on God. Lebrahate keleko shakata.
Dear brethren, if you fail to wait on God, if you fail to submit on the will of God, you submit on the devil's will. Hallelujah. Hallelujah. Iyo ubuze kwihangana kugira persistence ku kwihangana gutegereza Imana, ukabura kwihanganira umugambi w'Imana, ugasubmitinga ku mugambi w'Imana, usubmitinga ku mugambi wa Satani. Hallelujah. Hallelujah. Father, we thank you. Father, we honor you. We glorify your holy name, Lord God. Turagushimiye kubasha kudukiza indwara. Turagushimiye kubasha kudukuraho ibibazo, ubasha gusubiza ibibazo byacu byose, data mwiza. You are more than able, Lord God. Oh, thank you, Jesus. Urakoze kubw'akano kanya keza. Turaguhaye icyubahiro, data mwiza. Turaguhaye icyubahiro kubw'uyu munsi wadaye kugira ngo tunezererwe, data mwiza. Turaguhaye icyubahiro kubw'ijambo ryawe. Reka mwuka wera adufashe kusubmitinga ku mugambi wawe, papa. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo nta kibasha kurogoya imigambi yawe, data mwiza. Nta kibasha kurogoya umugambi wawe ku mwana w'umuntu, data mwiza. Nta kibasha kurogoya imigambi yawe kuri twebwe, data mwiza. Kandi ijambo ryawe ryatubwiye ngo imigambi yawe ni ukutugirira neza, atuzi ibyo wibwira kutugirira kandi ni byiza, si bibi, data mwiza. Turasubmitinze kuri will yawe, data mwiza. Turasubmitinze ku bushake bwawe, aho twerekeza, aho tujyana niho tujya, data mwiza. Urakoze, data mwiza. Urakoze kubw'ijambo ryawe, mu izina ryawe Yesu Kristo. Habwa umugisha, data mwiza. Habwa icyubahiro, data mwiza. Turagwaye icyubahiro. Reka uha umugisha, data mwiza, batendinze kuri live. Reka uha umugisha bari muri studio, mu izina ryawe Yesu Kristo. Data mwiza, uha umugisha bari bureba ino video, mu izina ryawe Yesu Kristo. Reka imbaraga yawe ibakoreho. Reka data mwiza, ongera ubagarurire umutima ukomeye, ongera ubahe kunesha, bongera babone kunesha kwa, mu izina ryawe Yesu Kristo. Habwa icyubahiro kubikoze, kandi habwa icyubahiro kuri Imana, mu izina rya Yesu Kristo. Turakoze. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Reka muri studio mvuve muvuge hallelujah. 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 Murakoze cyane kubakurikiye. Amwe muri studio murakoze cyane. Imana ibaho umugisha. Remember, your victory, it will shine. Bitewe n'uburyo wategereje Imana. Hallelujah. Hallelujah. Mu gihe utegereje Imana muri situation, Imana irimo kugukoramo umurimo. Hallelujah. Imana irimo kugukuza. Hallelujah. Hari icyo mwuka wera barimo gukora ku bwawe. Hallelujah. Muri wowe. Hallelujah. Just keep on waiting. Amen. Hallelujah. Shalom, shalom. Turasoje ariko turakomeje iminsi yacu 21, tugeze ku munsi wa 16. Dusigaje iminsi 5 yonyine, right? Dusigaje iminsi 5 yonyine. Ntimucike intege. Mu gitondo saa 11 tuba turi live kuri Google Meet, na nimugoroba tuba turi live kuri YouTube y'umubyeyi wacu, papa wacu dukunda cyane, Pastor Jackson Mugisha. Amen. That's where you can find us in the evening. Kuva saa moya tuba turi kumwe live. Hallelujah. Ntimucike intege, dukomeze dusenge. Hallelujah. Nubwo mwafatiraho tugakomeza tugasenga. Hallelujah. Hallelujah. Tugakomeza tukinga Imana, tugakomeza tugashaka mu maso y'Imana. Umuntu maze iminsi 21 atarya saa sita, nkeka ko kumara indi minsi bitamunanira. Amen. Just keep on waiting. Hallelujah. Hallelujah. Hari ikintu kirenze Imana ikuzanira. Amen. When you lose everything, you have lost everything, but don't accept to lose God. Hallelujah. Ntuzemere kubura Imana. Hallelujah. Hallelujah. Kuko God can double, can multiply what you have lost.